Uramutse urebye uburyo mpagaze koko. Wincumuza, wincumuza. Urabona Wincumuza. nawe Ngiye kwisengera, mpereza telefone yanjye nigenderemo muri répétition. Nizo telefone yawe wari wayishize? Ahubwo ndi kukubaza, Jago arahari cyangwa nawe uhari? Ibyo bya Jago biraza nyuma, mpereza telefone Neza yanjye. aka kanya ni mu iPhone yawe. Nsanze uhagaze ahangaha, telefone yanjye yari iri ahangaha, none twawe nande ko? Ese ujya gushyira hano wampamagaye? Nta wundi Urabimbwira. muntu ugeze aha. Nawe neza ko nsanzwe ngenda hano kabiri kangahe? Niba ari Ubwo se uriya mujyama arazinkinira ra? We Jagwa, we Jagwa, aba bantu koko mubagera ayi ayi, aba bantu bagiye kandi urugi narumena ayi ntibari icyo nakimena kandi buriya barebye nabi. Ubu koko aba bantu bagiye he? Kandi iki cyugi nakimena si ubundi washaka ikibuye urugero ruharira ubwo bigize kiriya cyugi bagiye kukimenagura kuko n'ubundi banesheje umutwe, ngiye kurumena. Ari gukomangara byabaye iki? Usanga ari umukobwa, ari chérie wanjye, ugasanga usanze nambaye ubusa. Ese Iki cyugi ngiye Rangiza isi, ubu ni mu ntoki. Ubu koko igihe nakomangiye ubu wari uri mu biki? Niba wari ufite n'icyana, wari ufite n'icyana Siko koko. Iyo mfungura ntari kureba. Umuntu ahoragura inshuro ukuntu ishyize ku n'igihumbi cyangwa utarafungura koko. Ushyize ku cyangwa ngo chérie wanjye. Chérie yegera rijya kurumena da, njya kurumena. Aho usigaye None nuko unkorera atari byiza. Nakomanze narushe ntacyo zanjye. Kumva nagasubira iwawe utayemo imbere. Ibyo bintu ntabwo ari byo. Ni karibu ariko man. Ni karibu, ni karibu, dore nimejeje neza nzi ko ari chérie wanjye. Wakoze ntabwo byari. Nsanze ari ibuye rimwe. Umuntu Niba agiye akomangiye ugomba gufunga cyangwa gufunga. Se n'ubundi turaza kurukura. Yagize ahubwo niba abacancuro buriya yagiye kwirukanka nibwo tuhasanga abageze. Njye nakomanze inshuro nyinshi. Boma, reka rero nzane agatebe wiyicarire, niba waje kudusura nyine nta hari ikibazo se? Ah, iby'agatebe man, iby'agatebe byihurira. Njyewe nta mwanya wo gutina mfite kandi hari ibiro cyane umukobwa kwa Kamanzi ndamushaka kandi nabonye mukunda guhura njye nabuze nta hantu muhera, mwana uzabimfasha nzagura akantu. Ubwo se nkubwire gute mu mwanya wanjye? Uzi uriya mukobwa ko atikorahora. Ariko atikoraho uriya se? Gutyo ibi byonyine apfuye no kureba gutya wambaye wowe gusa. Uzamubwire gusa ko ari njye mushaka, uzamubwira ni ubizi. Naheruka gute nka bari kumubwira ngo kariya gasura. Ariko uzi ko bakunda amafaranga? Eh. So iyo amafaranga umbonera. Ntabwo ndabizi ko ntakubereye mu mufuka njyewe. Wowe uzamubwire. Sinzi niba azemera kuko bakunda abantu Bakunda bameze Kuko gutya. ntabwo uzamujyanira kano kazi. Zirabihisha ubwinshi bwazo. Ngo bivemo. Iri jere uzi amafaranga ariko wowe uzamuzane, wowe uzamuzane. Wenda Nzapfa kugerageza kuko anyange ntabwo ariko bizakunda. nabimubwiye seri nzagura akantu. Nzapfa kugerageza kuko Uzagerageze. Ariko wenda ni ukuzashaka indi myenda atari yino wambaye. Imyenda ntanahindura nta bya. Inzira ahantu ahera. Ese uzi ko namujyama ari inshuti yanjye, nagiye kumusura nyine. Uvuye hano mu rugo? Eh, mvuye mu rugo. Wagenzuraga no kubara se? Twahoranye ubwo nyine twaganiraga biraho nyine bisanzwe nta ariko n'ubundi inshuti yanjye turamenyeranye nta kibazo. Adafite amasonisoni ku munwa. Amasoni oya. Ntayo, ntayo, ntayo. Mwese murimo gupanga ibiki buriya? None Cyane bimwe byanyu ngo mushaka kuzajya za Kigali, ngo mushaka kujya mu murwa. Kigali kwenda yiki? Twapangaga izindi deal. Ziciyemo ariko? Zaciyemo, nta kibazo. Ntabwo njya mushira amakenga, mba mbona utagezwa Ariko n'ubuhoro. Kutagizera nta kibazo cyanjye rwose. Biraba atari iby'uburara, biraba atari iby'uburara, nyamuneka. Nta Ah, cyo kibazo. sawa, utaza akajya kwitekera. Ntari, ntari. Aha. Ya, ndi gutashya imizingura. Uriya musore umbwiye ngo kurasa ari hano se? Iwa neza se umujene? Yifashe ute se? Ntari bimana. Kabisa, amakuru yawe ni meza. Ni sawa. Aho urakomeye? Ndaho, ndaho. Ako ndi kubona wagira ngo uvuye kwa Jago. Eh, ntariho mvuye. Ariyo se? Ni ukuvuga ngo we yamperekeje. Ubwo nyine namusizeyo, yasubiyeyo. Muri kudiringa izihe se, ko mbona wagira ntabwo ari amahoro? Hari agakobwa nashakaga nyine. Nashakaga mpuze nako. Aya, siga nawe usigaye wihereza ibyana. Ubayeho neza kabisa. Ntaribi nawe, humura, nzanamuguta ubaza ugiye gusanga ugasanga uteretubonere ntahita nk'uyukagura. Nzamukwereka n'ifoto. Sawa, ntari wasi imana ngiye kureba nanjye ndari game turi kudiringa. Sawa. Yabagiye he? Kandi de amasaha yanadufashe. Dore Diane se ubu yibagiwe ko mu kanya turajya muri korarira. Telefone nayo. Mbe mushuti, wibagiwe ko amasaha yageze? Yego, tugiye kujya muri korari, wabyibagiwe? Iyi ni uyu munsi. Ego mana, ah, ubwo ndumva uri bunantinze. Nanjye nari ngiye guteka ubu, nibwo nari mvuye gutashya, ariko ubwo ka kanigere kurepeta mbere na mbere. Imana di, sawa, ubwo nugendere. Ceka nkarabe vuba vuba, kankashyire hano. Yewe, nurampamagara nze kuba nakumva. Telefone si isize hano, asanga nta mutesi kubona ari nimero idafite izina ra, asanga ari bya bigabo. Hanze numve hano ka telefone sinako ko kapfuye, mbona bari gukanda neza. Mama yawe, allo, allo. Ah, sindi kubivuga. Umuntu utazi kubivuga. Allo, allo. Reka nkubike, nkubike mbere y'aho witwara. La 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 la. Hano nsanzwe amenyereye buri munsi, ubu koko ndakomanga. Ubundi bw'igihe nzamenyereye igipangu cyo kwa baje, bwo ngasanga bazanye mw'umutimbwe, none nzakirara kizanshwanyaguza bwa burara bwanjye nigira kikabohereza amabere y'imwe. Yo wa Jagwa, Jagwa, sinamutipe yagiye aransigara, twari dufitanye game. Ayi we Jagwa, ayi. Ayi. Amahoro se? Ni amahoro, nakerewe, nari ngiye Ndabona muri korali. ushushe. Njya muri korali de. Mugiye muri kora, muracyasenga se? Yego, Akoze mwaza tukabagira abanyamuryi, mukareka kwirirwa musenga. Kumuna se uri kureba nko wabuze ibijumba n'ubugari? Eh? Campereza nigendere, dore uri kuntinda. Ndi kugukinisha. Urashaka iki? Nta tike ufite se nkora mu mufuka nywera itike? Mpereza, ntabwo ndi gukina nawe neza. Telefone yanjye ni Yego. Nigira ukubwira cyangwa hari undi uhetse? Campereza, uri kunkereza, dore na Ese amagambo urimo uravuga urakomeje? Ntose uri kubona ndi gukina nawe? Ese uramutse urebye uburyo mpagaze koko? Wincumuza, wincumuza. Urabona Wincumuza, nawe ngiye kwisengera. Mpereza telefone yanjye nigendere, turepetisiyo. Neza, telefone yawe wari wayishize. Ibi ni ibiki? Ahubwo ndi kukubaza, Jaguar arahari cyangwa nawe uhari? Ibyo byaje ko biraza nyuma, mpereza Ndetse telefone. aka kanya ninjiye mu nzu ntwaye phone yawe. Nsanze uhagaze ahangaha, telefone yanjye yari iri ahangaha, none twawe nande ko Ese nta ujya wundi kwishira hano wampamagaye? Nta wundi Uranyibwira. muntu ugeze aha. Nawe neza ko nsanzwe ngenda hano kabiri kangahe mbibye. Niba aribwo wari ubonye icyo wiba. Ese wagira uragira ikinyabupfura cyo kwanga guhora bikaba. Cyangwa barira. Uramutse urebye uburyo nambaye ibyo byonyine, wari uzi ko amafaranga ufite telefone yawe. None abajura bambara nabi se? Mpereza ahubwo. Mbwira umuntu mw'iki cyaro wambara nkanjye. Cyangwa mpereza, abambara nkawe ntabwo ari Ese wagira ariko gukabya neza ko kuvugisha kuri mwibye telefone. Mpereza telefone yanjye, umuhungu we, niba ushaka amahoro. Njyewe wibye Wowe. telefone? Mpereza telefone yanjye. Cyangwa nta kinyabupfura ufite cyo kumarabika. None basi ndi kuvuga mu rurimi utumva? Ariko hari umenye wabuze basi, wenda reka nzakakugurire, ariko reka kwirirwa untamarabika. Icya mbere sinagushyira. Shyira aha. Nta nubwo ubu ngufata nka mushiki Ubu se wanjye. wowe ubona nakwemera? Niyo utananyemera, ariko nanjye sinakwemera. Mbese urabona? Urireba ukabona. Je none utangira kumurabika ko ariko ko ngo wibye phone. None wowe w'igisambo. Yewe. Neza ubundi ngo phone wayisize muri amarabika, umwibiye phone ni ubusazi. Ariko basi rero reka nkubwire, ubwire Jagwa, arabizi ko mu rugo tutabuze amafaranga yo Sha, kubona. nta bya Jagwa, mpereza telefone yanjye. Umubwire man, reka ko uransakuriza, ndiko muri muranesha n'umutwe, ariko se Ntabwo uva aha utampaye telefone yanjye. Reka nze. Si uyu Jagwa wa ngo none basi ngo Ntabwo mubaze. uva aha utandike telefone Ngo yanjye. baze Reba, Jagwa. guhamagara kuri telefone yawe washyize hariya.